Mbabarira rwose, ariko wowe warayibonye ibintu byabaye. Ko mutubyukiye? Turi abaturanyi banyu, ubwo rero twari kubasura nyine, kandi ikirenzeho turi n'abakozi b'Imana. Umukozi w'Imana iwanjye se? Ariko tutaragira ibindi tuvugana, nashaka kunyihera hari agaserivisi ushaka kunkorera. Ibyambayeho nka cya gikorwa bita Sharon urakizi, nagisanze cyafatishije na viye wishyuwe, kandi ngiye kwirira umwana kirambangiye. Katari kare katari mu maso. Ngo se sakageze hano iwanjye nyine, ubwo ni ubu ahantu hose yumvishe nyine ngo hari igitsina gore kerekerayo. Ese shabona naraburijwe, nabuze n'agapura ka saa sita. N'abaviye, ariko abaviye barayafite, nanjye ndayafite, kandi yitwa amafaranga, si byo se? Papa urongeye biki ni iki? Nose uba ukuri gutegura ikibwirizwa, ubwo uzabwirizwa warayinyweye inzoga. Azi kumara imyaka yose nta n'indezo ntacyo. Umwana muto arafashe koko, ngiye guhinduka. Snow Music Studio. Snow Music Studio. Shu? Naguhamagaraga rimwe na rimwe nakura nkumva umutima usubiye umeze nabi. Wowe se wari umeze ute? Salama Joy. Salama Joy. Sikutari nkubwira. Noneho ninde ukurangiye hano? Nabaririje bambwiye ko ndetse. Oya, muzaniye amafaranga. Niba uzaniye amafaranga mpereza. Ndashonje nibwo bwanjye. Urashonje? Banza unyishyure amafaranga. Gerageza niko. Nizere ko kakugore kawe kampereza. Mpereza nyine. Nyine genda nyine. Urashonje? Nsanze utanzaniye amafaranga. Noneho nakwicara hano mu nzu iwawe. Wowe gusa njye nayazanye. Kandi nkuresere ndabizi inzara yawe niba unzaniye amafaranga. Ubyibone nayazanye. Mbese uri hano nkuko babizanye uri hano. Nta magambo menshi mvugana nawe. Icyo ushaka ni amafaranga. Icara hariya. Nicare he? Icara. Ndashaka amafaranga nyine, banza ubimbwire mbere y'iki. Tubiganireho icara. Yafite kuri phone ariko. Mba nta bintu byinshi uri bumubwire. Ese tuzi. Ndava hano yawe. Ceceka. Ceceka. Ndayaguhari. Ni sawa. Salama G. Amakuru se? Agatebe, fata agatebe ni mwiki. Ese turabivuga n'icyo? Aho yariko. Ese ibyo ni iki usiga wiki? Ese icara tubiganire. Nayaguhaye. Icara ariko tubiganire. Kumvikanye ngo icyari kubaza. Akicara ariko tubanze tuganire. Ase ndicara ubundi hano ni iwawe. None ibyanjye man. Wicara ibyanjye. Ase wituza. Wituza wake man. None naje. Sawa. Ese ko mwebwe muri hamwe? Mane naje ko yakagateka nitwe kandi. Wewe umva nkubwire nakitani simbyitaho mbereza amafaranga yawe. Iki? Ndakubwiye ngo mama amafaranga yanjye. Jewe! Umva umenye ko mba natakarisha amagara yanjye. Gasaka kumira umusuzu wifuza. Mbereza. Ndavuze ngo mbereza amafaranga yanjye. Mbereza amafaranga yanjye. Natakarisha ubuzima. Numva induri wanjye bite? Ngo iki? Ngo ntanese mwebwe ubundi. Ni bameza amafaranga. Amaki se ubundi hano. Yanje kwishuza amafaranga yanjye. None se amafaranga agenda? Amafaranga. Yarimo amafaranga uyu. Jewe mbari amafaranga mwe. Ndavuga umva. Ndayamena. Ako wowe uragiye kuranzura muteka mitwe Ubundi ntabwo muzi wabo. Ntabwo muzi wabo kugira ngo uyu wamufatishiriza. Kereka nimbaza kuba yitwa. Abo barimo amafaranga. Uyu n'uyu baragambanye baze ngo bajye. Wagize ute? Mpereza amafaranga yanjye. Mpereza amafaranga yanjye. Ubona kubwe ko ndabona kuri phone ari. Nibyo ugiye kujya ntacyo muhaye. Mpereza amafaranga. Nayo mfite. Mpereza amafaranga yawe. Nayo mfite nase njye nyabari. Kiduhereza amafaranga yanjye. Urwa amafaranga. Izina rya Yesu mwebwe mukicara. Sori kinada uyu kugira Izina rya Yesu. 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 Yesu.